inshuti bene data ndabasuhuje ngibasuhuzane Emmanuel twishimire kuri kamera za Zamana TV murahabona umuntu mwiza cyane ntaramuvuga araza kwivuga kuko ni umuntu mukuru gusa nkuko mubimenyereye mu kiganiro cyitwa Zamana TV tugira umugoroba wo kuramya no guhimbaza uyu munsi rero niyo mpamvu twatumiye umuntu ubimenyereye ubizi ariko ubimenyereyemo ariko utabimenyera tugiye kumuha ikaze atangire atwibwira namara kutwibwira anadusengera Imana kugira ngo dutangire ikiganiro ndetse arahita akomerezaho Imana y'amahoro ibaho umugisha shalom shalom Yesu ashimwe bene data nongeye kubasuhuza amahoro y'Imana abane namwe nkuko dusanzwe tuziranye rero mu biganiro by'ijambo ry'Imana n'indirimbo amazina yanjye nitwa Betty mwarimu Yesu yampamagariye kumukorera kandi numva nta gihombo kirimo dusanzwe tumenyeranye kuri radio Life Radio kuwa gatanu saa moya z'umugoroba kuri 96 nibiceze kuri Life Radio aho tujya dukurikirana ijambo ry'Imana namwe kandi ndabizi ko tuba turi kumwe Imana ibaho umugisha uyu munsi rero ndashimira cyane ubutumire bw'iyi TV yitwa Zamana hanyuma tugiye gusenga Imana dukomeze turaramya Imana tubaganira ku ijambo ry'Imana icyo twifuza nuko imitima yanyu inezererwa Imana igahindukirira Imana kubwami bw'Imana buratwaranirwa Imana ibumugisha mwami Imana yacu izina ryawe ni ryubahwe bwami bwawe nibuze ibyo ushaka biba ibyo biba mwisi no mwijuru tuzi kuri Imana ituya hirengeye ibintu byose ujye ubikontrola uri mwijuru ryawe ryera bariko ukontrola iyi mitima y'abagukeneye y'abakwifuza y'abari mu bibagoye mu bigeragezo n'ibindi byinshi mu izina rya Yesu amaboko magari y'Imana aramire abakurikiranye ijambo ry'Imana mu izina rya Yesu amen Imana ibaho umugisha ndagira ngo dufatanye kuririmba indirimbo ivuga ngo mana nduburira amaso yanjye ku misozi Mana nduburira amaso yanjye ku misozi Begutabarwa kwanjye kwa vahe mubimbwire Kuwiteka niho guturuka Ku mana yaremye juru n'isi Kuwiteka niho guturuka Ku mana yaremye juru n'isi Ntizemera kw'ibirenge byawe biteguza Ikurinda nabwiwuni kirani sinzira Imana irinda bisirayeri Iho riri maso nisinzira Imana irinda bisirayeri Iho riri maso Hisinzira Imana niyo murinzi wawe wo kwizerwa niyo gicucu cy'iburyo gawe gihoraho ku manywa izuba ni rizakwica nijo rukwezi ntuza gutinya Izuba niriza kwica nijoro kwezi
zikuza gutinya mana ni kurindiri byo siteka imana ni irindu bugingo gawe neza iza kurinda majana maza none no mubihe bidashira iza kurinda majana maza iza kurinda majana maza kuma mwizuba niriza kwica nijoro ukwezi nuza gutinya kuma mwizuba niriza kwica nijoro ukwezi nuza gutinya iza kurinda majana maza none no mubihe bidashira iza kurinda majana maza none no mubihe bidashira mana duburira maso yanjye ku misozi begutabarwa kwanjye kwava he mubimbwire kuwiteka niho guturuka ku mana yaremye ijuru n'isi niho guturuka ku mana yaremye juru n'isi amen ayo muririmbyi ndamukunda aravuga ngo ku Uwiteka niho uwo gutabarwa kwacu guturuka aravuga ngo kandi ni ku mana yaremye ijuru n'isi Imana ibaho umugisha ndashaka kubaririmbira n'akandi karirimbo gato nk'igitero kimwe havuga ngo humura wowe urushye ibikugose byose Yesu arabizi witinya komeza uyizere uyiringire n'Imana yo kwizerwa amen humura wowe urushye uremerewe birarangiye yizere uyihanga amaso ibisigaye izabikora humura wowe urushye uremerewe birarangiye yizere uyihanga amaso ibisigaye izabikora yizere uyihanga amaso ibisigaye izabikora yizere yizere uyihanga amaso ibisigaye izabikora yizere yizere nawe uyihanga amaso ibisigaye izabikora
Amen. Rero ndashaka ko tuganira ijambo ry'Imana riri mu Baroma ibice byaho 16 mu murongo waho wa 20. Iri jambo riravuga ngo Imana nyiramahoro izamenagurira Satani munsi y'ibirenge byanyu bidatinze. Ubuntu bw'umwami wacu Yesu Kristo bubane namwe. Arandika aravuga ngo Timoteyo dukorana arabatashyanya narukiyosi na Yasoni na Sosipatiro dusangiye ubwoko. Nanjye Tertiyo wanditse uru rwandiko mu mwami wacu ndabatashya. Amen. Gayo arabatashya acumbikiye kandi acumbikira bo mu itorero bose. Imana ishimwe. Iri jambo ravuga ngo Imana nyiramahoro izamenagurira Satani munsi y'ibirenge byanyu bidatinze. Ndashaka kubabwira ukuntu umwami Yesu agiye kuza akamenagurira Satani munsi y'ibirenge by'abera. Ijambo riravuze ngo Imana nyiramahoro, Imana nyiramahoro izamenagurira Satani munsi y'ibirenge byanyu kandi bidatinze. Hari ukuntu Satani yakuzengereje ukabona ibintu biragukomeranya. Imana irakubwiye muri iri jambo ngo Imana nyiramahoro, Imana itariye umuvurungano, Imana itagibeshye, Imana ivuga bikaba, Imana itegeka bigakomera, Imana ituye ahirengeye, iravugana n'umuntu wese ukurikiranyira ijambo kuri Zamara TV. Iravuga ngo Imana izamenagurira ibirenge byanyu munsi ya Satani, kuko izabimenagura. Izamenagura umwanzi munsi y'ibirenge. Satani azamenagurirwa munsi y'ibirenge by'abera. Imana ishimwe. Iri jambo risomeneze ngo Imana nyiramahoro izamenagura, sifa kwa Bwana, izamenagura nde Satani. Reba nk'ubu kwemereye ikamumenagura nona. Reba ahantu akugejeje, reba ahantu abarozi bakugeze, reba ukuntu ibintu byarakomeye. Urahura n'umuntu yagusuhuza, abantu bafite ubwoba, ariko ndabahumurije, Imana nyiramahoro izamenagurira Satani munsi y'ibirenge byanyu kandi bidatinze. Wavuga ngo bidatinze ni ryari? N'ubu nona hayabimenagura, niho bidatinze y'Imana. Yabimenagura mu gicuku, yabimenagura muri uyu munota ukimara kumvira ijambo. Yabimenagura ngo Imana nyiramahoro, ndagira ngo muryumve, izamenagura Satani munsi y'ibirenge byanyu bidatinze. Imana nimenagure Satani mu izina rya Yesu. Nimumenagure, nimenagure ubu bukene mu izina rya Yesu. Nimenagurize intambara umazemo igihe mu izina rya Yesu. Nimenagure n'ibyaha bigutwaza igitugu mu izina rya Yesu, kuko n'ibyaha bigutwaje igitugu. Imana iravuze ngo izamenagura Satani. Ubu yamumenaguye wahita wuzura umwuka wera, wahita uva mu byaha. Ariko hari akantu keza Imana yadukoreye, sifa kwa Bwana. Uzi ko Imana yahaye umuntu guhitamo ikibi n'ikizi? Uzi ko Imana yatandukanije umuntu n'inyamaswa? Umuntu ashobora gukora uruganda ariko inyamaswa ntiyarukora. Urwo ni urugero mbahaye. Inyamaswa yakwigishwa ibintu ariko umuntu we Imana yabimuremeyemo imuha ubushobozi. Niyo mpamvu ikibwira umwana w'umuntu ngo humura, nzamenagurira Satani munsi y'ibirenge bya vuba bidatinze. Ndagira ngo mbabwire ko Yesu agiye kuza vuba bidatinze. Ndagira ngo mbabwire ko igihe dufite dushigaje nicyo kwitunganya gusa. Umwami Yesu araje. Wakwibaza ngo ariko igihe mwahereye mubivuga? Ndagira ngo nkubwire ko ukuramukwa kw'itorero kurasohoye. Azamenagura Satani munsi y'ibirenge by'abera.
murabizi ko Satani yagiye yakumenagura umutima wawe wahindutse nk'igisenzegere. Urabizi ko yakwibasiye ugakora ibyaha ukiba ugasambana ukagira gute. Uwo ni Satani. Ariko uyu mwanya umwemere yahita amenagura Satani mu mutima wawe. Iri jambo rya mumenagura kuko iri jambo ubundi bwizi iyi ni inkota ishobora kumenagura Satani mu mitima y'aba. Ijambo ry'Imana ni inkota. Irakubwiye ngo izamenagura Satani munsi y'ibirenge byawe. Uwaguteraga ubwoba, uwakwicaraga hejuru, Imana yongeye kukugarukaho ngo izamumenagura. Imana ikubereye maso. Ubundi Satani nta mbaraga nubwo akora, Yesu ari hejuru ye. Kubera ko ibyo Satani akora arabizi ko yaneshejwe n'umujura, aragerageza akakwiba. Ariko Imana iragusezeranya ko izamenagura Satani munsi y'ibirenge byawe. Imana ibahe umugisha. Ese iri jambo muraryumvise neza? Ariko reka mbabwire, Imana nibikubwiye ngo Imana nyiramahoro, Imana ifite amahoro. Uzi ko Imana yakugabira amahoro muri uyu mwanya ukumva nawe ugize amahoro? Abantu benshi babuze amahoro, bafite amafaranga ariko nta mahoro, bafite ubutunzi bwinshi nta mahoro. Ariko Imana nyiramahoro iravugana n'abamwemeye, abemeye gukurikira Kristo, abemeye guhara ibyaha nibabyikomezeho. Ariko reka mbabwire, uzi ukuntu Imana ihora ivuga ngo nimujugunye icyaha mugundire amahoro? Ariko ugasanga umwana w'umuntu aragundira icyaha. Imana itugirire neza. Ndashaka rero ko dusenga muri rino jambo. Hano hasi haravuga kuri 24, ngo ubuntu bw'umwami wacu Yesu Kristo bubane namwe mwese. Amen. Imana ibasha kubakomeresha ubutumwa bwiza no kubwiriza ko ibya Yesu Kristo nababwirije bihuza nibanga ryahishwe uhereye kera kose, ariko noneho rikaba rihishuwe kubw'itegeko ry'Imana ihoraho, kugira ngo ibyanditswe n'abahanuzi bimenyeshwe n'abanyamahanga bibayobore inzira yo kumvira no kwizera. Icyubahiro kibi cy'Imana ifite ubwenge yonyine iteka ryose kubwa Yesu Kristo. Icyubahiro kibi cy'Imana ifite ubwenge yonyine iteka ryose kubwa Yesu Kristo. Amen. Nsoje mbabwira ngo icyubahiro kibi cy'Imana ifite ubwenge iteka ryose. Ariko aka kajambo kumwe ngo icyubahiro kibi cy'Imana yonyine ifite ubwenge iteka ryose. Amen. Waba wifuza ko twagufasha gusenga? Waba wumvise rino jambo ugasanga hari imbaraga za Satani zakurwanije, zakugerageje, zaguciye intege, zatumye unanirwa? Wanyemerera aho uri? Njya mvuga ngo use n'uzamura ikiganza mu buryo bw'umwuka uvuga uti ndatsinzwe, nubwo ndi hano kuri media ariko ndatsinzwe, Mana mbabarira. Hanyuma dusengane Imana. Imana ibahe umugisha. Reka dusenge. Mana Data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ubwami bwawe buze, ibyo ushaka aba ari byo bibaho. Ureke imbaraga za Satani zitsindwe, ahubwo imbaraga z'Imana zuzure mu bwoko bw'Imana burindiriye guhishurwa k'Umwami Imana. Mana menagura ibibangamiye iyi mitima, menagura ibigoye, menagura ibirusha itorero, ibirusha abakozi bawe, ibirusha Abanyarwanda, ibirusha abantu bashaka kugukurikira. Menagura izi mbaraga, menagura ibyaha, menagura ubukene, menagura ubushomeri, menagura ubu burwayi mu izina rya Yesu. Nta ndwara n'imwe utamenagura ngo uyikize, kuko niko ijambo ryawe rivuze. Kandi abantu bahe kwitegura impanda y'Imana, kuko igiye kuvuga, kuko ijambo ryawe ritubwiye ko ugiye kuza vuba bidatinze ukamenagurira Satani munsi y'ibirenge byacu. Urakoze Kristo, tubisabye twizeye. Amen. Imana ibahe umugisha.